بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. بفاندي مغيتو تاكو مجي نسومر ياجو أهتركي غاجي تابوشيتكو أقيدة التوحيد وبيان ما يضدها أو ينقصها للفضيلة شيخ الأعلام الدكتور صالح بن فوزان آل فوزان حفظه الله. تكابا تشري كيغا أمريان غوكاني إجيشي تشاشو من رمي ووشي زيت كواني همني إبيجينا جنكورا هيرا كتيني كتاري الله سبحانه وتعالى ديتسي تواني رحمني نبيجينا جنة توسلو ويمونسي بإذن الرحمن تجي كوري رحمني إبيجينا جنكو سابا أبو فاشا نكو سابا إنهونغا ديتسي نكو سابا أبو تبازي ibirimwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ndetse turebere hamwe nibangikanya mana rikwirirwa muri bino bintu. Qala al-mu'allif hafizahu Allah, twihutse umwanditsi yatangiye agira ati hukmu al-isti'anati wal-istighathati bil makhluqi, tujye kurebera hamwe itegeko rireba wa wundi uzaramuka asabye ubufasha, asabye guterwa ingufu mu kintu runaka, akabisaba ibiremwa akabisaba ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala. Wal istighathati bil makhluqi, ndetse turebere hamwe n'itegeko ryaba wa wundi uzaramuka asabye ubutabazi ibiremwa bya Allah subhanahu wa ta'ala. Al istighana kwanza ni iki? Talabul auni ni ugusaba ubufasha. Wal muza'ati fil amri, ndetse no gusaba guterwa inkunga mu kintu runaka. Wal isti'atha naho isti'atha byo bisobanura ngo talabul ghawthi ni ugusaba ubutabazi cyangwa se gushaka ubutabazi. Wa huwa izalatu shidda, ariko kuvanirwaho ikibazo. Al isti'ana ni ugusaba ubufasha cyangwa se gusaba guterwa ingufu mu kintu runaka. Naho istighatha nugushaka utabazi, yani nibwa busabe umuntu asaba ariko gihe ari mu bibazo ari mu kaga gakomeye cyane. Rero bino bintu byombi uko ari bibiri bigaragaramo cyangwa se bibonekamo ibangikanyamana rinini rivana umuntu mu Bisilamu, ndetse rikabereza heza nyira ryo muri wa jahannam naramuka afanye rino bangikanyamana, ndetse abantu benshi bakaba bagwa muri rino bangikanyamana nkuko tugiye kubibona. Bino bintu bibonekamo ibangikanyamana gute? Tega amatwi neza. Wal istighathatu wal isti'anatu bil makhluqi ala naw'aini, icyambere ugomba kumenya nuko gusaba ubutabazi ndetse no gusaba ubufasha no gusaba guterwa ingufu ala naw'aini bigabanyijemo ibice bibiri. An-naw'u al-awwalu, igice cya mbere, al-isti'anatu wal-isti'athatu bil-makhluqi fi ma yaqdiru alayhi, hari ugusaba ubufasha hari no gusaba ubutabazi ibiremwa ariko kuri bya bindi ibyo biremwa bifiteho ubushobozi cyangwa se bifitiye ubushobozi. Wa hadha ja'izun, icyo gihe biremewe nta babangikanyamana ririmo. Kuba umuntu yabwira mugenzi we ati mfasha kino kintu, ikintu uwo muntu afite ubushobozi icyo gihe ntabwo harimo ibangikanyamana. Kuba umuntu yaba arohamye hanyuma agahamagara mugenzi we uri aho ngaho akamuhamagara ati ngwino unabare, ngwino undohame, ngwino unabare ndarohamye, hanyuma akagenda akamutabara, icyo gihe ntabwo harimo ibangikanyamana. Rero gusaba ubutabazi no gusaba ubufasha kuri bya bindi ibiremwa bifitiye ubushobozi, wa hadha ja'izun, ibyo ngibyo biremewe. Kuyihe dalili, qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala aragira ati wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa, mutirane inkunga mufashanye mu byiza no mu gutinya Allah. Iyi aya aho Allah subhanahu wa ta'ala yadukanguriraga guterana inkunga mu byiza no gufashanya mu byiza no kumutinya,
ni dalili yerekana yuko iyi istighatha na isti'ana mu byo ikiremwa gifiteho ubushobozi yuko byemewe nta shiriki irimo. وقال تعالى في قصة موسى عليه الصلاة والسلام إي دليلي نمفغي الله سبحانه وتعالى أو يتبقي لغا إنهور يا نبي موسى عليه الصلاة والسلام أهو الله أجلتي فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه نبي موسى إجيه رسول تنجي ممجي أغسانغا أوغو بابيل بايكو غانا أمني أرمني وابو wundi ari umunyamisiri fastaghathahu alladhi min shi'atihi uriya mwene wabo yamusabye ubutabazi yaramuhamagaye ngo aze amutabare barwanye uriya munyamisiri uriya mwanzi wabo cya gikorwa rero cyo kumwitabaza Allah subhanahu wa ta'ala yakise alistighatha yakise ubutabazi fastaghathahu فاستغاثه الذي من شيعته rero kuba umuntu yasaba ubutabazi ari ubwo butabazi ikiremwa gifitiye ubushobozi icyo gihe ntabwo harimo ibanyekanyamana icyo gihe biremewe wakama yastaghithu ar-rajulu bi ashabihi fil harbi wa ghayriha nko kuba umuntu yasaba mugenzi we inshuti ye akamusaba ubufasha ngo bajye gukubita umwanzi we cyangwa se barwanya umwanzi we icyo gihe biremewe ntabwo harimo imanyekanyamana ndetse n'izindi ngero nyinshi mimma yaqdiru alayhi makhluqu ariko kuri bya bindi ikiremwa gifitiye ubushobozi rero gusaba inkunga no gusaba ubutabazi byemewe igihe icyo kiremwa ari kizima ndetse kikaba kiri aho ngaho ikiremwa kondisiyo ya mbere ni uko iki kiremwa kigomba kuba ari kizima kondisiyo ya kabiri kiri aho ngaho kondisiyo ya gatatu gifitiye ubushobozi ubwo butabazi icyo gihe ntabwo harimo ibanyekanyamana hazazamo ibanyekanyamana igihe ibyo bintu bitatu bidahari cyangwa se kimwe muri byo bidahari urugero umuntu araruhamye agahamagara ati mama mama uku guhamagara ni alistighatha ari gusaba ubutabazi uyu mama we ari guhamagara ntabwo ari aho ngaho icyo gihe bize biba shiriki akbar bibaye ibangikanyamana rinini rivana umuntu muri milla rivana umuntu muri islamu urugero hajye kubaho aksida babonye ko bigiye kurangira agahamagara ibyo ahamagara harahamagara yesu yesu we dutabare harahamagara allah subhanahu wa ta'ala harahamagara ababyeyi babo rero icyo nicyo bita alistighatha rero kiriya uhamagara uri gusaba ubutabazi igihe kitari aho ngaho n'igihe kidafite ubushobozi bwo gutabara icyo gihe bita biba shiriki akbar biba ibanyekanyamana rinini rivana umuntu muri midla ndetse rikazamuheza muri jahannama naramuka apfuye adakoze tauba kubera iki kuko icyo kiri guhamagara ntabwo kiri aho ngaho kubera uri kugihamagara ngo kigutabare ubu kigereranyije ubu gihaye swifa ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe nyine ufite ubushobozi bwo gutabara muri icyo gihe urimo gikomeye cyane igihe cy'akaga n'amakuba rero byumvikane neza gusaba ubutabazi no gusaba ubufasha byemewe kuri kondisiyo eshatu tuvuze iya mbere ni uko icyo kiremwa kigomba kuba ari kizima hayun gifite ubuzima kitarapfuye ubwo rero babandi bajya ku makaburi cyangwa se bahamagara ba nyina barapfuye biyumvisha yuko bari kubumva bakabasaba ubufasha runaka baba bakoze ibangikanyamana rinini bavana mu bisilamu
ati mama ndagusaba yuko wamfasha ibi n'ibi ubuzima bwaranze ririririre baba bakoze ibangikanyamana rinini uko uriya bari gusaba ubufasha uriya bari gusaba ubutabazi ntabwo ari muzima nta bushobozi afite bwo kubaha ubwo butabazi n'ubwo bufasha tugiye bizaba shiriki akbar bizaba ibangikanyamana rinini ribavana muri milla. Kondisiyo ya kabiri nuko agomba kuba afite ubushobozi bwo kumutabara afite icyo kintu ubushobozi urugero nko kuba umuntu yajya ku bapfumu cyangwa se ku baruzi ngo bamurinde abanyabijisho ngo bamurinde ibibi ngo bamurinde uburwayi icyo gihe bizaba shirik akbar bizaba ibangikanyamana rinini rivana umuntu muri milla kubera iki kubera yuko bariya ntabwo bashoboye kuba bamuha ubutabazi nta nubwo bashoboye kuba bamuha ubufasha ubwo bufasha n'ubwo butabazi ni umwihariko wa Allah subhanahu wa ta'ala gusa iri ku nsi ya kabiri nuko iki kiremwa kigomba kuba gifite icyo kintu uri kujusaba ubushobozi cyangwa se gifite ubushobozi wo kugezaho ubutabazi cya gatatu nuko icyo kiremwa kigomba kuba kiri aho ngaho bitandukanye no kuba icyo kiremwa cyaba kiri mu wundi mujyi nawe uri mu wundi mujyi hamwe no kuba ari kizima cyangwa se gifite ubushobozi bwo kuba cyabwo ubufasha ariko kuba mutari kumwe byonyine ibyo ngibyo hanyuma ukagisaba ubwo butabazi n'ubwo busabe nabwo buzaba ibangikanyamana rinini kubera iki uzaba uri kuvuga yuko cyangwa se wemera yuko icyo kiremwa gifite sifa nk'iya Allah subhanahu wa ta'ala yo kubona no kumenya ibintu byose biri kubera ahantu urugero umuntu agiye guha n'impanuka hanyuma agatabaza umuntu utari aho ngaho ahamagara nyina cyangwa se ahamagara se icyo gihe azaba ahaye nyina cyangwa se ise isifa ya Allah subhanahu wa ta'ala yo kumenya ndetse no kubona ibibera ahantu hose icyarimwe mu gihe kimwe kandi iyo swifa ni umwihariko wa Allah subhanahu wa ta'ala gusa rero igihe umuntu asabye ubufasha ikiremwa kitari aho ngaho hamwe no kubwo ubufasha icyo kiremwa kibifitiye ubushobozi kuba kitari aho ngaho kiri kumwe nawe cyangwa se ngo akoreshe inzira za telefone cyangwa se n'izindi nzira z'itumanaho we agahamagara icyo kiremwa gusa icyo gihe azaba akoze ibangikanyamana rinini ngira ngo aho ngaho byasobanutse rero isti'ana na istighatha byemewe igihe byujuje za kondisiyo eshatu iyo habuzemo n'imwe umuntu aba aguye mu ibangikanyamana icyo ngicyo ni ikigonyo cya mbere anawo umusani reka noneho turebe ikigabanyo cya kabiri alistighathatu walisti'anatu bil makhluqi hari noneho kuba umuntu yashaka ubutabazi ndetse akanashaka ubufasha ku biremwa fima la yaqdiru alayhi inna Allah kuri bya bindi icyo kiremwa kidafitiye ubushobozi kidafitiye n'ububasha uretse Allah subhanahu wa ta'ala gusa urugero kalisti'athati walisti'anati bil amwati kuko umuntu yasaba ubutabazi ndetse yanasaba ubufasha abapfu icyo gihe uyu nguyu abakozi ibangikanyamana walistighathati bil ahya'i nko kuba umuntu yasaba ubutabazi abantu bazima ariko ibyo bintu yo kubasaba batabifitiye ubushobozi walisti'anati bihim ndetse no kuba babasaba inkunga cyangwa se ubufasha fima la yaqdiru alayhi illa Allah kuri bya bintu badafitiye ubushobozi uretse Allah subhanahu wa ta'ala gusa min shifa'i al-marad nko kuba wabasaba kuba bakuvurira umurwayi
cyangwa se bakuvura uburwayi urwaye nkawe watafurijil kurubati, cyangwa se nko kuba wabasaba yuko bakuvaniraho ibizazane urimo n'ibibazo n'akaga urimo wadafi'i durri, cyangwa se ubisaba yuko basaba yuko bakurinda bakurinda ibibi, bakurinda ibijisho, bakurinda kurogwa n'ibindi byinshi. Fahadha nawun ghayru jaizin, rero kigabanyo nk'iki ngiki, kino kigabanyo istighatha nk'izi ngizi ntabwo zemewe. Wa huwa shirkun akbar, ndetse nibangikanyamana rinini rivana umuntu muri milla. وقد كان في زمان النبي صلى الله عليه وسلم منافق يؤذي المؤمنين. ندس نمري جهام نشريك نايك بن بيتموي من حديث ويمان محمد صلى الله عليه وسلم أو هادي أبا نافق ونم نافق بابا نغميلاغا أبي ملمانا هانيما وانو بي ملمانا ورفق باتي reka tujye gushaka ubufasha ku ntumwa y'Imana Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Hanyuma bajya ku ntumwa y'Imana Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Faqala ba'duhum qumu bina nastaghithu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, muhaguruke tujye gushaka ubutabazi ku ntumwa y'Imana Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam من هذا المنافقين كل من منافقي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم هانيمين ويمان محمد صلى الله عليه وسلم يقول بصواب أجرتي إنه لا يستغاث بي تيمو جكرين جيوين هابو نشاتي وهو ابتوازي جيوين دين دي وغشاتي وهو ابتوازي وإنما يستغاث بالله الله سبحانه وتعالى وينيني نيوي bakoreraho istighatha niwe bashakiraho ubutabazi. Kari ha sallallahu alaihi wasallam muri hadithi inwa imana muhammadi sallallahu alaihi wasallam ntabwo yishimiye ayastamala hadha lafdhu fi haqqihi, ntabwo yishimiye yuko iri mvugo cyangwa se iri jambo alistighatha ryakoreshwa kuri we. وإن كان مما يقدر عليه في حياته حوينكوا كناكين يسابقا وطباز يسابقا يربو فتي أبجوزي يربو فتي نوباشا كوكو يرموزيما ندسني يسابقا يرجو فتي نوباشا نوبشوزي إنو إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يرب جانزي كويريكي حماية لجناب التوحيدي كويرا كورين دائمي باكايا توحيدي وسد ذرائع الشرك ndetse no gufunga inzira zose zaganisha abantu muri shirki. Inwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanze ko hakoreshwa iri jambo alistighatha kuri we, yerekana yuko iri jambo yerekana yuko kino kintu usabwa ubutabazi, usabwa inkunga, usabwa ari Allah subhanahu wa ta'ala, hamwe no kuba ibyo yasabwaga bitari birimo ibandikanya mana, ariko nabyo yarabyanze kubera gucunga imipaka ya tauhidi ndetse no gufunga inzira zose zaganisha abantu mwibangikanya mana. Wa adaban wa tawadu'an li rabbihi, ndetse n'impamvu yarakajwe no gusabwa urabufasha no gusabwa ubutabazi, harimo no kuba yarafite inyubura gihanitse ndetse no kwicisha bugufi guhanitse ku murezi we الله سبحانه وتعالى. وتحذيرا للأمة من وسائل الشرك في الأقوال والأفعال, ndetse harimo no kuburira abantu be kunzira iyo ari yose yabaganisha mwibangikanya mana, yaba mu bikorwa ndetse no mu mvugo. Niyo mpamvu inyuma y'Imana itishimiye yuko hakoreshwa rya jambo kuri we. فإذا كان هذا فيما يقدر عليه النبي صلى الله عليه وسلم في حياته, لوني مبارك بمزه انما ايمانا لتاري شيمية كلا كينو موزي مبغي اري موزي ما انا جفتي وشوزي
nimba ari kuri abimeze intumwa y'Imana yaranze ko bamwitabaza ari muzima fakayifa yustaghathu bihi ba'da mamatihi none ni gute intumwa y'Imana izasabwa ubufasha izasabwa ubutabazi mu gihe yapfuye niba yaranze gusabwa ubutabazi ku byo yari afiteho ubushobozi n'ububasha ari muzima none ni gute bizakorwa yarapfuye icyo ni kintu cyerekana yuko ari icyo kintu hari igikorwa ndetse ari n'inzira mbi iganisha abantu muri banjye kanyamana wa yutlabu minhu umurun la yaqdiru alayha illa Allah none bimeze gute kuri wa wundi uzasaba intumwa y'Imana bya bindi adafitiye ubushobozi uretse Allah subhanahu wa ta'ala bimeze gute kuri wa wundi uzasaba intumwa y'Imana nk'uko abasufu bamutisha ubusabe cyangwa se bamusaba we nka we ati ya rasul Allah duhe aljanna ya rasul Allah turinde umuriro kandi ibyo ngibyo bamusaba intumwa y'Imana itabifiteho ubushobozi itabifiteho n'ububasha hamwe n'uko yarapfuye none bimeze gute kuri abo bantu وإذا كان هذا لا يجوز في حقه صلى الله عليه وسلم نيم بيتمو يغسوا إن إيمان محمد صلى الله عليه وسلم وسبي نكو ubutabazi ndetse no kumusaba inkunga no kumusaba ubufasha igihe yapfuye afakhayruhu min babi awla rero abandi batari intumwa y'Imana Muhammad صلى الله عليه وسلم ubundi bindi bindi honago bakwiye gusabwa ubufasha n'inkunga iyo ari yose mu gihe bapfuye cyangwa se mu gihe badafitiye ubushobozi n'ububasha nk'uko twatanye tubivuga rero icyo ngicyo ni ikigendanye no gusaba ubutabazi no gusaba ubufasha ndetse nibanje kanyamana riboneka mu cya makeya na tabina hadirika wallahu ta'ala a'lam walhamdulillahi rabbil alamin.